Nyiraso. Karame. Ego, suri mu bikima? Ewe, ndi gutoragura udukwi. Nyiraso, gaho namushakiye, uzi ko mvuye iwe nkamubura? Ndi gutoragura inkwi. Ariko nyiraso, uzi ko mvuye iwawe nkakubura? Ubu byarakaze. Ego, zanze murazujuje? Ii, turazuzuje. Mbese nyiraso? Ntiwareba. Ego, wenda nyisuhurize ndambika, ariko siyo ngo nyisuhurize, ego. None byo ni ibiki wambaye? Turaherukana nyirasogo, kuva uzi ko ejo bundi naje iwawe ugasanga umugabo wawe ariyo, nkabura ukuntu turamukanya. Nyirasogo, wakwihanga nyirasogo ukampobera. None si ikiri kukugenza ni ubuhoro? Ubu ni ubuhoro, rambika utwo dukoreko nyirasogo. Nese ubwo Turaherukana. Ubu ko turi kuvugana ntobikunyuze? Ego ko mana yanjye, ariko nyirasogo nawe cyo shiraho, ego. Ubu ndi gutunganya ibintu. Niba ari umva nkubwire, nakoze nyirasogo waje hano. Ngo mbwira ngo uteze yombi. Ukampfusha ubusa mwana, nese urampobera ufate n'imwe nyirasogo. Arega n'ibintu nje nabitinya. Kuko ibintu bifite wa mwambaro wanjye, ese nyirasogo urampobera ufasha n'imwe? Bisaba abantu bo kwambara ibi baracabaho. Ejo bundi uherutse nyirasogo naje nambaye ikoti ryacitse ku kaboko, uravuga ngo naje nambaye nabi, ngo ntabwo nagutereta nambaye iriya koti. None ubu wahinduye wambara ibyo biguniya ni ibiki? Ibi ni ibigunira, ibi navanye muri fashion, kuko iriya hirya ku Ba wicaye aho hano, nta ntebe twe twahashyize. Ese nyiraso, ariko nyiraso cyo gira vuba se mwana. Ba wicaye aho, ndi kureba aho ibikorwa byanjye biri kugenda. Ahubwo se cyongereza ntaransanga hano? Bari kugira bari kwirwanaho. Ese nyiraso, iyi nzu muyitashe ryari? Oya, iracyabura. Sha, mufite amafaranga. Iracyabura, ntabwo yari yakorerwa finissage, ntitwari twakinga n'imwe. Umva nyiraso, ngo mufite gutaha. amafaranga, reba. Oya, ntabwo. Ariko da hano ndi kubona mutari mwaharangiza, ariko iyi Amafaranga ngiyi ngo ntabwo. Iyi yo murayirangije da. Gake gake. Iyi Bizagenda biri murayirangije, kuza. Si gukinga bisigaye. Bizagenda biri kuza. Ese nyiraso, enda hano ni kuri. Komera. Nyiraso, enda icara hano da. Erega nyiraso, reka nkubwire, urambitse aho ngaho urareka. Nyiraso, reka nkubwire, buriya umugabo wawe Congereza yahoze ari inshuti yanjye. Nuko bigenda bite? Uyashika hano gatoya ariko. Kampeke neza banjye. Uyahe, ariko se nakwanga kuheka? Orega umwana ni umutware nyirasogo. Ubyumva kandi nyirasogo, wibuke neza. Atwaraga abaturage bangahe ra? Ariko nyirasogo, Ko nzi ko nta byawe umva nkubwire, umushoferi. Ariko wibuke neza ko Congereza atazi ko uwo mwana ari uwanje. Arya ni uwawe? Siko Ndabyibagirwa. utansubiza. Arya ni uwawe. Ubu se aka kanyoni nyipakuruye? Kuva ryari harya? Icara ariko tubivugane. Arya nka se w'umwana, ibyo umuzaniye ni igiki? Ibi bisongo si byo. Karasinziriye se? Byasinziye. Yo mama, karasinziriye disi, ariko rwende nari ibyanjye. Mva kandi. Karasinziriye nyaso. Wagize ute? Nyiraso, kora korasha, umva, wambyariye umukobwa mwiza Rwenderi. Manza uvuge ngo Ndibyara ugasa na nyina. ibizuru, ibyiso ni Rwenderi gusa. Sha, kora nzaguhemba, niba aricyo gikwembe ndagishaka nge Rwenderi iguhereze mba no gatata. Ariko rero Ndabona mbibonye ko mwiruka mwazitera si kugaruka inyuma birabaga. Karame. Tubyumvikaneho nyirasoko, Congereza te kuzigera amenya ko hagati yanjye nawe hari ikintu, uri kubyumva? Wadusanganye wavuga ngo iki? Dore uyu mwana ni igihango hagati yanjye nawe. Rero nyirasoko, uzakomeza umbikire ibanga, sibyo? Kandi nanjye nyirasoko, umva, nzagufata neza, nzagutetesha na bya bindi byose, nta n'icyo uzigera ukenera ngo ubone. Dore igihe cyose uzampamagara nzaza mbikemure. Byose ni munani, si ubizi? Ubwo rero nawe nizere ko ugiye kuzajya uramfata neza, siko bimeze? Ahubwo se Araza vuba se icyongereza? Oya, araza. Si saa sita zabwo, banza ari uriya. Oya da, oya, ntawe nyirasoko. Uretse rero kubera ko cyongereza n'ubundi atari buze vuba. Oya, araza kurya saa sita. Oya. Twaza turi kuvugana ariko. Twavuganye. Uganye, umva rero, n'ubundi urabizi ko hagati yanjye nawe nta kibazo. Reka twigire hano mu nzu, tugire ibyo tubanza twikorera. Ubundi icyongereza ntabwo tugira vuba, cyongereza atari yaza, kandi ndabizi rega nta kintu cyanjye nawe cyapfa. Oya, arabaraza, arabaraza.